It is 102.3 Kiss FM Kigali's number one hit music station. Iminota makumya minine. Ilenzo kisaha ya sata tuzukuri chichungeru. It is the Kiss Summer Awards Radio Show with all the presenters. Boss wa Kiss FM. Bari hano. Usibye Jado Max. Nkora. Yagiye mu kazi nawe. Nawe ari mu kazi ahari. Tumaze kumva rero Medi. Hakurikiyeho Bruce Melody. Bruce Melody mu byukuri bavuze The Ben. Ngiye kuvuga Bruce Melody gutyo. Ntago twava hano. Bruce Melody namwumvise kera cyane kuri za telefone. Kuri tubivemo. Nakundaga cyane na nyerekana araza tuzamina indirimbo za zindi ngo n'ujyo nyinisha, n'ujyo hinduka. Yitwa bingana iki n'utarayumva azagenda yumva uvuga ese uhunda bingana iki nayo ni muri zandirimbo Ya hano nabaye convinced kuri Bruce Melody agitangira umuziki noneho bari gukora pa selection za Miss Rwanda dumwe mu banyamakuru bagenze mu ntara zose nyine bagiye bagendamo none icyo gihe active yari gitangira bari kwa Bernard Bruce Melody nawe akazi n'umuntu wamucurangiraga guitar kwari tumuzi kuri tubivemo yes bari bayizi kwazi kuririmba ariko Bruce Melody no nubwa mbere nari mubonye kuri stage ari kuririmba live Bruce ashobora gutangirana n'indirimbo ye ukumva guye muri reggae ukumva guye kwa Bob Marley ukumva guye kwa Michael Jackson afite ubuhanga bujya buntera ubwo bakubera ko aragutwara ahagiye arakujyana kandi ukajyana nawe ukaba convince no ugasigara uvuga uti uyu muntu Umuhanga mu kumenya abantu ari kuririmbira baribo niba abona muri rimodi meze gutya nawe niyajyamo ntago ajya pfa kubishya ibyo bintu n'ibyo anto uzi ko muri Rwanda Day Bruce Melody twari yarahari yego arangije aha mera data ibona mu Budage yababwiye arangije hari indirimbo zitandukanye aririmbye arangije nyuma turamubaza avuyeho Christine kuko utaririmbye Catherine kuko nibwo yari kisoka nimaze nk'icyumweru banza cyangwa yari maze igihe gitoya arangije aravuga ati rero iriya ndirimbo ntabwo abantu barayimenya cyane sishaka kubabihiriza urumva urumva ibya bindi wari uvuze ko amenya abantu ari kuririmbere sino ndirimbo yari yabageraho bari bayikunda bari bayimenya akavuga ati ndayiririmba yisinyiririmba yanagaragaye ku masteje akomeye muri Inosama yagaragaye mu kwita izina yagaragaye muri East Africa Got Talent yagaragaye mu bikorwa byinshi bitandukanye ndetse no mu ndirimbo za Fly reka tubwire amateka ya muzo umugihe akiri umu producer kwa Fazo ubundi ntabwo ariho yahereye ariko tuvuze ku byo yakoze muri Inosama muzika niwe wakoze ngira ngo hit yafunguye iyi sama ku ngoro muri isabwa y'umwanzuro rwa sama Bruce Melody Bruce Melody arakubwira ngo umunsi wa mbere twari tugiye guhura tuve ku byo guhura kwanjye ariko yabanje kuba producer kwa Magi the Black Amagi Gift Studio ariko navuga kumwishura cyabagiye kibazo barasangiraga amajya kaburyo ku buryo byo Bruce Melody byamusabaga yabonye ko amajyari atamwishura akavuga ati nzajya nzana abahanzi mbakore ni nanyiza nsibe proje mbese yaza yakuzanaga akagukorera indirimbo ikarangira akarayiguhaye ibyo kuza wiyeditingisha ngo ariko ngo kakantu ngo kaburaye indirimbo ya mbere Bruce Melody yakoze yaragiye arayikoresha nabwo Fazo nawe arayisiba ariko amuhaye CD noneho kubera ko mu rugo yabihishaga umusaza ari umusaza ni mubi cyane ugandi mubi uko ajya byiririra kuko mu rugo yabihishaga yahisha ahantu CD noneho agiye asubiye kuyifata asanga yavunitse iyo ndirimbo nigeza yongera no kuyumva ahandi hantu kuko muri studio bari bamaze gusiba proje yayo rero iyi ni imwe mu ndirimbo tujye kumva nziza ya Bruce Melody yakoze uyu mwaka tukiri kuri Bruce Melody rero wari utegereje ukuntu isuwari irangiye umugeze mu rugo nyisanga mu kabati iri kumwe n'ibintu bya mama tukiri kuri Bruce Melody nagiye muri studio just out of the blue muri Narrow Road numva indirimbo yakoze yitwa Sweet Something yakozwe na piano numva it's a beautiful song the voice navuga uyu mwana ni uwa hehe
piano rambia ngo numwana w'ikanombe ni wiki ndamubwira rero kugira ngo ni kakana kana ndamubwira rero umwana uzamunzanye ndashaka guhura nawe rero icyo giye mukorera surprise muririmbira no mundirimba atabizi noneho ubwo yagiye kuza kuwundeba yashatsa gashati kiwe gasaga neza rwose n'agapanaro avikanume n'amaguru umuntu uri kubyumva rero kakanya umuntu uri kutwumva kakanya urumva urugendo Bruce Melody yakoze ntabwo ari urugendo rworoshye ushobora kumwumva kakanya ari muri Caterina ari mu kwita izina ari hehe muri Rwanda dukavuga wow ndashaka kwitamera nkawe bamwe birabahira bikahita bibanguka abandi bishobora gufata igihe ariko uko byamera rwose ya uzagera njye kintu kintu umukundira mbona ari umu papa ukunda umwana we akunda famiye ye ize family mind kintu kintu kiza cye mbona ari sociable ntabwo ari wa muntu ushaye ni wa muntu ushobora kwicara naramutse namenyeranye mukaba mwana ganira azi kuganira afite nibitekerezo byahata urumva ari kuno abantu babona abahanzi ko umuntu ari kuri stage afite amafilme afite imisatsi yagize gute ukumva ibyo ni ukuririmba gusa ariko n'umuntu umuganira ukumva guhaye imirongo utari wanatekereje ariko uri kumwe iki imwe mu ndirimbo zigezweho muri uyu mujyi wa Kigali imaze n'iminsi iba iya mbere muri The Kiss Hit 30 The Kiss Summer Awards 2019. That is a lovely one coming in from Bruce Melody yitwa Caterina. Sasa rero muri category ibuka ko hari indirimbo eshanu. Tumaze kumva indirimbo eshatu. Haracyari Charlie na Nina. Bali nominated muri category umwaka ushize bali nominated nanone muri category ya summer artist uyu mwaka nanone bali nominated nukuvuga ngo these ladies are consistent umwaka ushize barakoze still n'uyu mwaka barakora cyane nizi ndirimbo zatumye baba nominated by the way hari ndirimbo nyinshi zatumye zimwe mu ndirimbo zabo na Zizi Indoro ya Indoro ko yari ya kera ya ubu ngubu ni la Zizi na nibyo ubundi isama itangira mbari mbahanzi bahise bakora hit song itwa nibyo indirimbo yakozwe na Nesim indirimbo yazamutse neza ubona ko noneho bari bamaze iminsi basohora indirimbo zitari massive hits zituma amazina yabo aguma izina ryabo rivugwa gusa ariko bakoze nibyo nibwo wahise ubona ko they are big female artists muri iki gihugu nyuma y'iminsi mike yagira ngo ukwezi kumwe gusa indirimbo isubiza ikibazo cya Meddy na Kitoko sibyo nibyo yaje ngo nibyo nibyo I think it's fine nubwo bahise baza barakora iyitwa Lazizi actually nyuma y'ukwezi kumwe basohoye nibyo bahise bazana Lazizi iyi ni indirimbo bakoze kera harashize imyaka nk'ibiri barayikoze ariko bakomeza kwibuka amakuru ko yari iri mu gikari hari abantu barwaye rufunguzo I'm going to go to the house. From nowhere. Out of the blue. Kandi mu gihe gitoya cyane ugereranyije. Yabivuze neza avuga ngo sinari nzi ko kwamamara bidasaba imyaka nabimenye ubwo namenye igisupusupu. This is true. Uyu ni umugabo hari abantu benshi bagiye bamubona wenda tutarana mumenya kuri ikiza cya social media hari abantu benshi bagiye bamubona aririmba ku muhanda acuranga umuduri we ari ku muhanda bakamuca bakavuga bati yes azi kuririmba bikarangirira aho ngaho until someone saw something in him aramufata uwo ni Alain Muku aramufata amujyana muri studio araririmba Maria Jeanne bifashe gutyo bamwe ifata kubera ko bari barimo baravuga bati kandi amagambo se turacyaririmba nyine bamwe bakifuka mu maso ariko it was something that made him who he is kandi ni wa mustar narabitegeje ubundi dutangira kurebera basket muri Kigali Arena yaraje ubundi akavuga ngo abanyamujyi muraho arena yose yahagurutse
nukufuga ngo ama yabayewe muminota miche mumezi mache abikesha indirimbo zingahe nebyiri eshatu eshatu zonye gisupusupu abantu bamukunze cyane ko bamwe bisanishaga nawe yaje numuduri we yiririmbira ubona atabigize intambara ahandi ubona ushyuzo yaravuze ko yatangiye aririmba ku muhanda ariko n'ubundi kabona niko yimereye no mu makripe ubona ari mu muhanda ari kumwe n'abana kandi iyo abantu yumvishe mu buzima bwawe biroroha ko babasha kumva no muziki wawe hanyuma na n'uburyo aririmbamo amagambo aririmbamo nabyo byatumye aba ariko mu bundi buryo ubundi buryo byatumye abantu bari babikumbuye ibintu nk'ibyo ngiye wowe no muhanzi nje namenye mu myaka nk'ibiri cyangwa ibiri n'igice ishize ari bwo Bruce Melody yari yanyerekaga aka video ambwira ngo Ghostin nureba suzi wowe ukunda kuvumura impano ngo dushakishe impano turamushaka muramubura ko na telefone yagiraga sinzi nimba ubu ngubu yarayiguze n'ubu ngubu nazaje uhamagara ko yaramukuye ubu ngubu n'ucaka n'ali and unfortunately for him for another manager ariko biri kose iyo ari giye cyacu bari giye cyacu bambesho amwita rero igisupusupu kubera ino ndirimbo ye ubundi ndirimbo yitwa Maria Jane ariko abantu bayita ngo ni igisupusupu reka rero kare majane hanyuma uyu nawe numwe mu bahanzi bari nominated muri kisa ni mpamvu imwe mu ye bari nominated nuko indirimbo yasohotse mbere gato igisupusupu ariko izina rya Nsengi yumva no kumubona mu bitaramo cyane cyane byatangiye mu gihe cya Summer uyu mwaka uzi ko muri Facebook no ngo muri Facebook muri kwibohora kwibohora yararirimbye noneho mu bwa mbere nari mbibonye biriya bintu mu bitaramo urumva keretse yari mu gitaramo cyawe nk'umuhanzi nibwo hari ubwo ugira gutya bakongera ukaza kugaruka igisupusupu yararirimbye mu kwibohora barongera abafana basaba yuko agaruka kuri stage yaragarutse turongera tumusubira bwa kabiri kuri stage wow. Ndirimbo ze ebyiri. Wodi yacyaje nahageraga yarasubiye ubwa kabiri. Cyane. Wow. Katwumve imwe mu ndirimbo yatumye abo mu style n'aba nominated muri the Kiss Summer Awards as a Summer Artist nominee. Ni minota miche isigaye ugira ngo tujye ku isaha ya Sine. This is the Kiss Summer Awards Radio Show. Antoinette Chuzuzo, Keza, Arthur, Sandrine Shesha na Austin live here. Tumaze kumva rero our nominees muri the category ya Summer Artist. Arthur, wewe kuri wewe Summer Artist w'uyu mwaka, wowe wumva ko yakoze ibikorwa byinshi cyane muri iyi summer. Ninde? Ha! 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 Ha, ugiye kibitekerezaho. Ha, njewe kubwanje nkurikije ibitaramo nagiye mubonamo bikomeye ku izina kwibohora Rwanda Day ahantu hose hari igitaramo gikomeye iri n'izina ryagarukaga njye igikombe nagiye igitangaza gusa nanone igitangaza ubwo ni Bruce Melody gusa nanone ntabwo ari njyewe ariko media yarakoze urebye abantu nibo bagiye batora bohereza na message ubwo navugaga nkanje cyanjye ndumva media yarakoze kabisa birengeje igipimo gusa nanone kuko turi muri Kiss Summer Awards reka turebe indirimbo kuko zubatse twese tuvuga ngo uyu muntu azi ubwenge bwo kuzana indirimbo mu gihe cya Summer buri mwaka agakora akantu kandi kakaryo umwaka ushize yari afite ikinya ubu ngubu yakoze yari afite nta kibazo umwaka wabanjirije voilà kandi urumva ko ikindimo hanyuma ubu ngubu yakoze noneho izi ndirimbo ngo afite harimo kungora ariyo twavuze tuvuga kare yakoranye na Sani ariko afite n'izindi hari iyaheruka nubwo itarimo kuko yarenge twa yaje mu gihe ariko ni ndirimbo yabaye hit mu gihe gito ya Katerina hanyuma uwo ngo akaba yitwa Bruce Melody Chuzuzo wowe uwo wumva ko yatwara igikombe cya Summer Artist ninde igitangaza Keza muri bitangaza pe urakoze ashi nanje kuko hari indirimbo nyinshi nanje nagiye nkunda ariko nkuko ndi kuvuga ni opinion yanjye ntabwo abandi nabo bafite uko babitekereza nanjye igitangaza ndabona ariwe ukwiye this award okay rero hari amajwi ukuntu byari wese Austin ko wahoze utubaza wigize ntuza jewe ndebye ku bikorwa by'abahanzi batandukanye bakoze mu bari nominated na hagati ya The Ben n'igitangaza hari monde abo bombi kuri nje baranganya muri iyi sama so ngo rero ugiye kumva amanota the winner is
The KISS Summer Awards 2019. The winner. The winner. Best artist. Ladies and gentlemen, boys and girls, listening to 102.3 KISS FM. This is the icing on the cake of tonight. The Summer Artist of 2019. Muri the KISS Summer Awards. Yatowe chane, niwe muhanzi watowe chane. Yarafite amajwi igihumbi 519 wamukurikiye. Yarafite amajwi 608. Uwa mbere rero ni Bruce Melody. Igitangaza is right here. Katuririmbire Katerina. Kanyuma. Kanyuma gusa. Ahubwo ni mu ndirimbire. Congratulations. Bajama. Iyo ndirimbo ni urukundo. Iyo ndirimbo ni urukundo. Ni abantu babiri bemeranyije yego. Ndetse itse marriage song. Umwaka ushize wabaye nominated ngira ngo indirimbo waririmbyemo na kibazo iratwara award ariko cyabazwe nkaho ari cha Urban Boys. How does it feel kuba none watwaye award ya the KISS Summer Awards as the artist wa summer? Niyo award ya mbere mumpaye. Ni ibintu byiza cyane nyine kuba hari ikintu mbakuyeho. Byari bigoye. Ubundi nta cyatuvaga hano. Oya ahubwo ibintu byanyu abantu benshi barabishaka. Hatubwire rero liste kugira ngo aba bashaka ibintu byacu ni bande. Ibintu navugaga ni igikombe. Iki gikombe abantu benshi bagishakaga rero kuba mutwaye. Ni ibintu byiza, ni ibintu biryoheye nyine. Ubundi bari mu number by the way mu majwi hano na Medi. Wamusize tu ubirangira utwaye igikombe. Imana ishimwe ubwo ubwo intsinzi iraryoha. Sandrine arahagurutse. Sandrine yambaye umwenda usa n'uwa Bruce Melody kandi bambaye ibintu bisa. Hejuru uteye ipasi, hasi urasa nkaho udateye ipasi ariko niyo style nuko imeze. Melody yambaye jumper. None se ubwo turayita gute? Njye ndayita jumper ijyanisha n'ipantaro yayo. Bamuhaye igikombe. Bombi bari guseka. Sandrine yibagiwe rinete ze ariko Melody yambaye fume. Aya basi. Sandrine birasa nkaho igikombe adashaka kukirekura. Yagifasha ariko Melody akwiye kuririmba aka gace ka nyuma ka Catherine. Sasa Melody wagarutse gatoya nyuma yo kwakira igikombe. Mu ndirimbo wakoze ni nyinshi ariko zimwe reka tuvuge kwiheruka. Catherine, abantu benshi hano kuri KISS FM bakunda uburyo irangira. Nyanshi ufite ikibazo. Ese iriya ndirimbo wayiririmbye kariya gace ka nyuma wari uri wenyine? Hari inganzo, hari umuntu wagufashije mu nganzo kugira ngo wakoze amenya aho byapfiriye. Kigenze gute kugira ngo yakoze? Ntabwo nakora indirimbo ndi njyenyine. Kumwe na producer. Nyine producer agomba kuba ari. Oya, kameme producer ntabwo ari amajwi yayasohora. Reka tubikemure, reka ayongere akaturirimbe kariya gace. Reka tumenya, tureka tumenya. Niba hari undi wari utari producer wari uhari. Yesu aha ntago byanyoye ko ari byo mperaho. I wanna look at you baby kidogo Catherine, yeah, say whatever you say, she's not my lover, I deserve her, yeah. I wanna look at you baby kidogo Catherine, hey. Festation to Bruce Melody. Oh yes! The KISS Summer Awards 2019. Best Catherine. Hey. Whatever you say, she's not the lover. I deserve her. Mr. Bruce Melody, the KISS Summer Artist, wa 2019 muri the KISS Summer Awards. Wow, what a show, what a day. Wow. Ibyavuzwe hano reka mbivuge mu cyamake intoki ndende.
Amasa Funzi, the Ben, the Ben, the Ben. My man. Ubu se gute ni kuki Priscilla tayo nominata bayo nominata di kwere ngo natu tubona aho tubona ibivuga. Samita ha. Natu tubona aho tubona. Wundi mu. Zari kisa ma awards za 2019 rero tukaba twaribanze cyane kuri. Ntago tuvuga Norense yarafashe. Ibyo bakoze hagati kwezi kwa gatanu n'ukwezi kwa 9 uyu mwaka. Mwabumvise rero guhera ku muhanzi mushya kugera ku muhanzi wakoze neza muri uyu mwaka bose twagiye tubaye ibikombe babashije kuboneka wabumvise hano muri studio za Kiss FM twese nk'abanyamakuru ba Kiss FM twari duhari uretse Jado nawe wagiye mu kazi hanyuma wakoze nawe kuba waduhaye umwanya wawe iyo tuba turi kuvuga utaduteze amatwi nta kigiye kwabimaze wakoze kuba waduhaye umwanya wawe hanyuma turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu tuzasubire ejo hari abantu batatangiranye natwe bakaba basanze wenda turi kuri kumwe na Bruce Melody ariwe wabaye muhanzi wa summer wakoze ibihangano byinshi byaryoshye wigaragaje cyane muri hagati y'ukwezi kwa gatanu kwa cyenda uyu mwaka ariko se kubatakurikiye bari ari bwo gifungura inyakiramajwi ye ninde muhanzi mushya muhanzi mushya wigaragaje muri summer ninde wabaye new summer artist wa 2019 kuri Kiss FM yabaye Amalone niwe wari new summer artist 2019 producer wa Rushija Bandi yani isanze ariwe producer ufite indirimbo nyinshi muri kategori y'indirimbo zayoboye sama kubera ko afite meshatu handi kuvuga made beat niwe warushije abandi ba producer gutorwa hanyuma tugarutse kuri sama song indirimbo ya twaye igikombe ubu ngubu ni indirimbo kontwari ya Safi Madiba hanyuma nk'umuhanzi sasa nka best artist w'uno mwaka muri Kiss FM muri Kiss Sama Award yabaye Bruce Melody igitangaza Wow ku ruhande rwa Kiss FM murakoze kuba mwaratoye bano bahanzi bose kandi mwarakoze kuba mukomeza kumva Kiss FM Sandrine na Arthur bundi baragumanga kugira ngo baragumaha bagiye kwiyorosa nta Murakoze kumva Austin n'abandi bose Antoinette Chuzuzo Keza Arthur na Sandrine muri The Kiss Summer Awards Radio Show Good night